Yes, reka twongere tubasuze cyane rero tubifurize kandi kugubwa neza aho mutwumva muherereye abatwumva rero muri mu ntara enye z'igihugu ndetse n'umujyi wa Kigali mwese turabasuje cyane atunuro kandi kubaha ikaze ntago turi buze kurenza ingohe rero kuri mwe mutwumva muri ku mugabane wa Afurika mu bihugu bijye bitandukanye ubwo harimo abatwumva muri mu gihugu cy'u Burundi ngiye no kugezaho amakuru rwose yo muri iki gihugu cy'u Burundi abatwumva muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo turabasuje cyane kandi rwose tubahaye ikaze ntago turi buze kwirengagiza rero n'abatwumva muri ku mugabane wa Amerika ndetse sewa abamvura ururimi rw'ikinyarwanda by'umwihariko turabasuje cyane tubahaye ikaze abatwumva rero muri ku mugabane wa Amerika namwe ntago ndivuze kubarenza ingohe ndetse namwe rwose mutwumva muri ku mugabane wa Asia mwese reka tubabwire tuti ikaze muri amakuru yo kuri uyu mugoroba wa tariki birumvikana turi tariki enye z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2024 Turagarutse rero tugarutse mu makuru akomeye cyane y'ibikomeje kubera kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tubafitiye amakuru menshi cyane yaba ari ahari kubera imirwano muri amasaha turayabazaniye ndetse n'ahandi hose ibyiro bibira muri ibyo bice byose rero tukaba tugiye kuzenguruka. Icyo usabwa gusa no gukanda kuri subscribe niba utarayikanda ugakanda no kunzogera waba warabikoze kandi rwose ukibuka gukora icyitwa like ndetse na share kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza cyane buri ko dushyizeho ikiganiro uzajye ubona notification buriho neza sina makosa amakuru yawe amakuru ni meza fighter urakomeye ndashima imana aha ni byiza cyane ndagushimiye cyane rwose kandi wumve ko ngo hayi kaze n'ubundi nk'ibisanzwe nubwo tuba twirirwanya hanini ariko reka nkubwire nti umugura mwiza kandi nongere ngo he ikaze muri studio urakoze cyane aha bimeze bite rero ubwo rero tugiye kugeza ku bakunzi bacu byire bivugirwa muri ibi bice bya masisi ese hakorewe mu biki turasimbukira rwose za rubaya ibyaberemo ni biki turavayo twinage hariya za Minova ese bimeze bite tuveyo twikubite sake zagoma hose turazunguruka abakunzi bacu ntibaze gucikwa n'aya makuru kuko yose turayafite mu buryo burambuye hanyuma rero mu byukuri munyemere duhere hano mu gihugu cy'u Burundi mw'abantu mwe narabibabwe nti iyi ntambara majoro wiri ngoma niwe wigeze kuvuga igihe Sadeke yendaga kuza hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uwitwa majoro wiri ngoma niwe wavuze ngo uzayikira aba Sadeke uzayikira ngo uzayirokoka iyi ntambara ngo azataha mu byukuri ariko bari inkuru mbese ntacyo yakwimarira yaranoze reka tuvuge ngo yarahamutse cyangwa se yarabaye umusazi reka ariko tubyita afite uburwayi nyine bwo mu mutwe ubu rero tuvugana impamvu mpereye kuri amagambo nuko ari amakuru ngiye kubagezaho mu byukuri yabari hano mu gihugu cy'u Burundi abavuye muri iyi ntambara mu byukuri bafite ibibazo babana nyine n'ubundi bavayo bakavuga bati bitewe nuko tumubona uyu nguyu reka tumuhe tumujyane tumusubize mu gihugu cy'u Burundi ajye kwivuza cyangwa se ajye kumuvuza ajye kwitabwaho so aba bagabo rero mu byukuri amakuru ndimo ndakira rwose arimo arangeraho arimo araturuka kuri drone zacu ziri muri biba bice nuko ngo aba basirikare b'abarundi basubijwe hara mu gihugu cy'u Burundi ngo aragenda mu kabare agasoma icupa rimwe gusa ngo iyo amaze gusoma icupa rimwe gusa icupa rimwe ritagira irya kabiri asomyeho imisa nk'itatinye gutyo rya byerise cyangwa rya butunda ngo sinzi ikinyobwa amahungu yambabara iki ndashaka kugira ngo igihe ndi kuri video ngenda twara ikiganiro nitonze gake rwose nta bintu byo kwirukanka nitware nk'umusirimu nyine nk'uko umuntu aba ameze agaragara nk'umusaza nk'umusirimu rwose ni ukuvuga rero ngo aba bagabo ngo akimara gusoma icupa rya mbere ubwo urumva ni nk'imisa zingahe atarafata irya kabiri ngo urushinge ruba rumaze kuzenguruka ngo urushinge rw'iki nireze guseka urushinge rw'ubwonko baba bumaze kubirira mu mutwe ngo ujya kubona ukabona aturumbutse mu nzu ari kwirukanka vutu akiruka avuga ati muhunge dore intare za sarambwe ziraje zirabamira ati muhunge intare za sarambwe zirabamira urumva ko mu by'ukuri barahahamutse barwaye hahamuka barahahamutse ku buryo bakeneye babandi mu by'ukuri ngo bajya babakansoringa cyangwa se bajya babaganiriza abapsikologe kugira ngo bongere bagaruke mu buzima busanzwe bongere babaganirize ya ubwo rero urumva ko iby'iyi ntambara bakunze Jean Official biri gukora ibara ndababwiza ukuri ibi ntago bizarangira gutya igihe never akijandika muri iyi ntambara aba basirikare rero ngo bajya bavano mu gihugu cy'u Burundi
ngo babona kwa kuni ngo ni inkomere ngo bagiye kumuvuza bamugezo ariko niba aribo babyikoresha ariko ahanene ntago ntekereza ko aribo babyikoresha n'ose harya ninde gusajije harya aroni ntago se bavugaga ngo arisajije ngo asangana asanga murabona n'abona yavuze ngo aroni ngo arisajije ngagi Burundi umva ntago nshaka kujya ngo tuzaje dutanga ikigano turi guseka sino twikarume pe n'ukuri hari icyo uvuga hari icyo uvuga naze kugira ngo wicaye mu kabari uri kwimwara gacupa kawe ko umuntu ari ukatse ngo giri intare izasarambwe gize intare zasa nawe byaragusa wibereye ubujumbu aba basirikare rero ngo iyo birukanse muri ubu buryo kuko ngo babaraturutse mu ntara za kuri yo ngo zigeze za kibitoki na za ngozi kure ahangare n'igihe baba bafite ikoranabuhanga bakurikirana za rezo sosiyo bakumva amakuru abantu baraturutse mu byaro by'iyo kure ahantu batazi ni ngo n'iby'iyi ntambara Kongo ngo bimeze bite ntabyo bazi rero ngiye cuncumutse mwako kabara ari kwirukanka kibuno mpamaguru hati se izo za sarambwe ari kuvuga izo ntare zitwa sarambwe n'ubwoko bw'intare bwaje cyangwa bimeze bite haribaza ko izi ntare none ubwoko bw'intare zitwa za sarambwe bukomoka zaturutse muri pariki bikabacanga rero mu by'ukuri urumva ko iryo wiri ngoma yavuze ko uzarokoka iyi ntambara azaba umusazi nibyo birimo biragenda biba hano muri iki gihugu cy'u Burundi twikomereze muri iki gihugu cy'u Burundi ntabwo ari amakuru mbazane yonyine kuri uyu mugoroba kuko amakuru mfite ngo nuko noneho batangiye gukoresha abo mu bwoko bw'abatutsi nibo never donc abadede CNDD FDD irimo irakoresha abo mu bwoko bw'abatutsi kugira ngo babatatire cyangwa se bamenyere amakuru y'ibiri kubera cyangwa se rwose y'ibiri kubera mu gihugu mo indani mu biri kuva mu banyagihugu nukuvuga ngo bagufatira abasore sore ndetse mbese babandi uziko burya aho ngo ifaranga rikubise haroro hari abo mu bwoko bw'abatutsi ngo bagiye barabegera barabaganiriza babemera n'amafaranga tu baba amafaranga menshi ashoboka none aba bantu ngo icyo bakora ngo bo birirwa bari kujya ahantu hari abantu benshi haba mu tubare ahantu hose bagenda bumviriza mu noneho ngo hari n'igihe ngo aza ngashaka kugira ngo yumve iki kurimo akaba ari utangiza ikiganiro akanagusengera akavuga ati shati never ariko buramubona azarangiza manda azayobora n'iyindi manda ati umuntu azabishobora umuntu iyindi manda azayitora rero ngo iyo uciyeho ngo ukavuga uti kiriya kivume nta wagitora n'iki ngo abafite akantu arimo arakurikodinga cyangwa se agahita guhamagariza ukabona baraje baragutambikanya ahita guhururiza pay attention rero n'ubundi bantu benshi ngo batakivuga batagipfa kuvuga bavuga hano muri iki gihugu cy'u Burundi ariko n'umuntu utabiza ariko udukurikiye nonaha ubyo uri menge rwose umenye ko abo muri kumwe ndetse bagenzi banyu ari barimo baragenda babatanga ibintu ntibimeze nk'ababandi b'abanyamurenge wabona ibitanya musaraba n'uwo bita ngo ni makanika nuko byatumwe bitangira umwe ararwana undi agasenya nuko bitangira ubwo rero ariko se abanyamakuru baraba bari gufungwa kandi z'ukuntu abanyamakuru bagira ubudahangarwa kandi twiho rupigapiga baraguhambi kwaneva urivugisha ibyo ushaka baragutambikana ntabyo ngo hari abanyamakuru mu Kirundi babita ngo iki abanyamakuru nyine buriya ni abamenyesha amakuru bagenda batanu mu mvuto mugabo hanyuma nawe ukaza wivugisha ibintu barabajyana hanyuma rero mu by'ukuri ntabwo ari aya makuru gusa mbazane mu gihugu cy'u Burundi bafite amakuru menshi cyane kuko ubu tuvugana inkuru ingezeho iri update cyangwa se iri breaking news iremeza ko ngo aho bita ngo ni muri zone ya Cibitoki uyu munsi tariki enye z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane muri hano ahagana mu masaha ya saa kumi n'imwe n'iminota makumyabiri n'itanu abapolisi niho bita ngo ni imbonerakure benshi bari benshi cyane muri karitsiye ya Cibitoki bariko barasaka imihana ubwo imihana ni amazu yo kuva cyangwa se yo guhera ku barabara rya cumi na kane ibarabara rya cumi na gatanu ibarabara rya cumi na gatandatu kugeza ku barabara rya cumi na karindwi ngo bafite ngo icyo bita ngo ni za motorora ubwo motorora muhite mwumva ko ni ibyombo ngo bafite ibyombo rwose cyangwa se izi motorora bariko barahanahana amakuru ku buryo ngo usohoka donke muri izo karitsiye mu muhanda nta muntu urimo aragenda urasohoka noneho muri izi karitsiye wasohoka bakagusubiza mu rugo
bakakubwira bati subira mu rugo. Izi karitsiye rero izi karitsiye amakuru mfite ngo nuko zituwemo nawo mu bwoko bw'abatutsi, kuko barakubwira ko aha hantu wenda kugira ngo tuhinjireho mo neza ahantu barakubwira ngo ko ari muri komine ubundi ngo ni majyaruguru ya Bujumbura muri komine ya Ntahangwa ni muri komine ya Ntahangwa ngo niho aha kabari mu majyaruguru ya hano mu byukuri muri za Bujumbura aya mabarabara yose ngo akaba ngo ari amakaritsiye cyangwa se ari amabarabara atuwemo ubwoko bw'abatutsi. Noneho rero mu byukuri ubwo urumva ko batangiye gusaka bafite ibyo bari kwikeka bitari byiza cyangwa se rwose twavuga ko bitari buze kuba biba byiza mu baturage bari hariya hantu. Ikindi noneho ugomba kuba wamenya nuko ngo aya makaritsiye ngo urabona za mpunzi ziba hano mu Rwanda mu nkambi ya za Mahama hano muri za Mahama ndahabona cyane ni muri Kirehe aha rero ngo izi mpunzi nyinshi z'abarundi ziri hara muri za Mahama inyinshi ngo ni muri bice bagiye baturuka baza rwose bahunga bityo rero ngo baravuga bati reka tuve hariya mu byukuri muri kiriya gihe cyashize. Nguko rero amakuru tubafitiye muri iki gihugu cy'u Burundi murumva ko ibintu ntago byoroshye abasirikare mu byukuri barimo barahahamuka barimo baragira ihahamuka ibintu ntago byoroshye sina makosa bimeze bitari ku bundi ha ubwo rero abantu mudukurikiye mbere ko twinjira no muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo mutwemerere nyaboneka abantu mutarakanda kuri subscribe muyikandeho intego yacu ni kwa kundi turashaka kuzuza ibihumbi ijana abasubscribers ibihumbi ijana kugira ngo tubigereho nuko ugomba kuyikandaho niba utarayikandaho hanyuma kandi ugasharinga n'ibiganiro byacu kugira ngo ibintu bikomeze kugenda biba byiza cyangwa se bimera neza gatanu kuri kagenzi kako. Inkuru ngira ngo mbinjirizemo hano mu byukuri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni inkuru n'ubundi masaha mu gitondo nitwe twa breaking iyi nkuru tubabwira ko ngo abaturage bari guturuka mu mujyi wa Goma bajya muri za Kibumba bifashishura muhanda wa Kibumba Goma. Nyuma rero yuko dukoze iperereza ngira ngo twe twanabamenyeshe ko turi buze gukurikirana impamvu nyamukuru ndetse ndabyibuka ko no mu nkuru mu gitondo twanditse tuvuga tuti byakomeye muri Kibumba tutiyewe byakaze impamvu twa dukubita nk'aka kantu kuba ari kugira ngo ibinyamakuru byose byerekezeho drone hanyuma bicukumbure dufatikanye kugira ngo tubabonere amakuru yizewe kandi rwose agire umumaro ku baturage. Amakuru dufite nuko FARDC ibi impamvu yari yabikoze irimo irabuza abaturage binjira hano mu byukuri ariko ntago turi kugenda cyane ndashahuye ngo tujye dukora ikiganiro gake gake tugenda gake turi kugenda gake gake none ntago turi kumuvuda ndashahuye ngo tujye kuri duhindure ritime muri ritime iri normal impamvu rero FARDC ibi bintu babikoze ni ukuvuga ngo babyita ngo ni ukubadirisha muri terime military terms cyangwa se mu mvugo za gisirikare bavuga ngo ni ukubadirisha ari byo abantu bita ngo ni uguhinduranya abasirikare. Tuvuge ubu dufite ikindi kiganiro kiri buce kuri Jeune Official twahindura hakaza abandi banyamakuru abandi baza baje kudusimbura hano mu ntebe babaje kutubadirisha cyangwa se hari ikindi kiganiro gikurikiraho tukaba tutari twebwe turi bugikore abaza kugikora ubwo batubadirishije rero nabo bafataga abasirikare hano muri Kibumba hano muri nubundi hanga bafite hano mu kibaya hari akwa ni hehedi kwa mwami hano za Kanyarucinya za Kimanyo kara ahantu bafite abasirikare babafataga bakabakura nyine mu birumvikana bakabakuramo abamaze igihe bahazana abandi basirikare basha abandi ngo nibajye gusoma amazi kino ni ikibaya kirimo izuba my friend izuba rimene imbwa gahana rimeze nabi mbese noneho ngo bari kubazana ikintu cyitwa tanke y'amazi yo kunywa urumva ko ibintu ntago byoroshye bari kubazana amatanki y'amazi abona drone yanjye ya Kanyabayonga irimo irandondosha amakuru ariko mu by'ukuri reka nkubwire ko reka mbabwire ko rwose ibyo ngibyo nibyo byabayeho hanyuma ariko urumva ko kuba babadirishije
ubwoba ni bwinshi ibaze gukora iki gikorwa ukagikorana ubwoba bigatuma hagarika abaturage bahehe na hehe urujya n'uruza rw'abaturage rugahagara ugakatinga inzira n'ibiki byose urumva ko ntago byari byose sina makosa ni bwa bwoba nyine barebye aravuga ati ibi bintu ntitubikora abaturage bari gutambuka bashobora gutanga amakuru muri M23 ugasanga wenda M23 iradufatiranyije n'uburyo turi gusimbura abahasanzwe ugasanga bitubereye bibi bishobora kuba ariyo sisiteme bakoresheje sina amakosa igihe ugitanga ukireba inkuru uri pura hanyuma ninjire muri Kanyabayonga ndabona drone hari ikintu irimo iragenda inyereka kugira ngo twinjire ariko di tujye no muri side Kivu Sida Kivu abantu benshi bajya batubaza bati ese muri Sida Kivu bimeze bite? Abariyo mbanziriza se? Reka duhere muri Sida Kivu. Aho bita Uvira ahanga abaturage abo bacuruzi bakamejeje. Sicyo bita ukameza. Bagize gutya binaga mu mihanda. Baravuga ngo imisoro turayiramira bibaze gushyiraho imisoro mu gihugu kimwe ntambara fayita. Urumva? Aba bacuruzi ngo bakoze imyigaragambyo karundura. Baravuga ngo imisoro irahanitse ntabwo imisoro tuzatwitanga tutari gucuruza ntacyo turi kubona tena nta n'umutekano dufite ngabaturage bavuze ngo rero iyi misoro ntayo tuzongera gutanga leta muzaze mudufunge bigaba mu mihanda harimo abana abagore abagabo abakecuru abasaza bari kwamagana ngo imisoro yo ku rwego rwo hejuru iri muri uyu mujyi wa Uvira urese koko leta Kinshasa iragendera kuri iki gitutu cy'abaturage cyo kwigaragambya ese abaturage bakoze imyigaragambyo birarangira bahawe igisubizo ntawamenya urumva ko hano ahangaha muri Uvira abaturage nabo bari kuvuga ati nubwo intambara itarakandagira hano ariko mumenye ko ibyinshi tubikura za goma baraje byinshi abikura goma byinshi biva za Butembo bikagera hano goma bikakomereza za Bukavu bikagera n'iza Uvira ubwo rero nyuma yuko abavandimwe rwose binaze mu mihanda leta ya Kinshasa nta cyabivugaho cyabivugaho ntago bavuze nimba ba iyi misoro barayikuraho cyangwa se wenda bakayibagabanyiriza urumva ko rero rwose ari Uvira ho ibijyanye n'intambara ntabiriyo ariko ibijyanye n'inyigaragambyo byo birarimbanyije Turasimbukire mbere uko tugaruka hano muri za Masisi ubwo ndabizi ko ugiye kutwinjiza muri ya makuru ya cepecepe nk'uko njya nyita twa tuntu n'utundi tw'abazarendo hari muri wari ibiryo by'umwana wagize ute tugenda tubabwira mbere yuko twinjira muri ayo makuru sina amakosa reka manze mbwira abantu ko rwose amakuru y'imarangiraho rwose arimo araturuka muri drone zanjye ziri hari mu bice byegereye cyane bijya kwegera Kanyabayonga barambwira ko rwose imirwano imeze nabi muri amasaha turi ku isaha mbiri yes turi ku isaha mbiri ngo hari imirwano hari imirwano kuko iyi nkuru twatangiye kuyakira mu hagana ku isaha moya ko bari kurwana ubwo ndabona nibwo barimo barangezaho feedback cyangwa se nibwo drone zitangiye kubinyereka ngo hano muri mu misozi ngiye kubabwira cyangwa saha aho hantu hari aho bari niyo hari imirwano drone irimo iranyereka ko ngo M23 ngo iri mu birometero 7 ku ruhande rumwe cyangwa se uturutse donc Kanyabayonga uturutse za Kanyabayonga ujya aho M23 ngo iri mu birometero 7 ugana ahantu bitazabirundure ariko ubwo burimo urasohoka n'ubundi muri Kanyabayonga hanyuma ngo nanone ngo urundi ruhande bariho n'ahantu bitahandi twababwiye rwose tumaze iminsi tubabwira naho habereye imirwano masakare ku isaha saa 5 twabibabwiye ahantu bitabona ni Arumori naho habereye hari n'ubu ngo hari imirwano urumva ko ni update iba itugezeho ni update mu by'ukuri y'ahantu harimo harabera imirwano rero irakomeje ubwo nokuvuga ngo mu masaha mu gitondo ntimuze gucikwa hano kuri Gen Official turabagezaho situation cyangwa se uko ibintu bihagaze muri rusange sina amakosa ngira ngo wakomezanye n'amakuru yawe nje ngakomeza ngenda nkurikirana update kuko n'ubu ngubu tuba turi mu kiganiro update zo ziba ziza ari nyinshi cyane kandi ziza tunazibagezaho muri Masisi ariko hano ntago ari Masisi aha ni Sud Kivu hano Minova ariko uyu mugabo akaba yavuye aho uyu mugabo bamwita Sadiki Joel uyu akaba yavuye aho bita Kadasomwa uyu ni koronero w'abazarendo nabo ngo akaba yifashishijwe nk'indwanyi ikomeye cyane ngo nawe akaba yamaze kugera ngaha muri Minova
gufatanya n'aba bazarendo bari basanzwe baba muri Minova ndetse na FRDC n'aba Barundi bakaba baje ngo papasi yabo ni ukugira ngo uyu muhanda kuba ufunzwe ngo barabangamiwe cyane kuko inzira y'ubutaka kugira ngo bagere muri Minova ntayo bafite bavuye muri Goma. Ubwo rero ngo uyu mugabo nawe yifashishijwe rwose kugira ngo aze ngo hano muri Minova bari gushyiramo abasirikare benshi cyane. Minova barimo bararundamo abasirikare benshi cyane ngo bari kugira ngo nibura nibafungure uyu muhanda urumva sake Minova umuhanda nuvuga ngo uyu muhanda sake Minova kuva wafungwa FARDC ntabwo yigeze mu byukuri nubwo nubundi nta gahenge bigeraga babona ku rugamba ariko none bisa n'ibyahuhuriritse cyangwa se n'ibyaburiye mu byarushijeho mbese noneho byazibiye mu twavuga gukira urugamba rwikubye nka kabiri mu kunanirana kuko nibura hari ukuntu bagiraga gutya bakavana ibikoresho ngiyo mu mazi bagahita babijyana hano hantu bita za Minova bikava za Minova bihita biza mu bindi bice aho ngaho biciye muri uwo muhanda ariko uyu muhanda ubu tuvugana warafunzwe hari ibikoresho byavaga hano sake bikamanuka bikagera n'ubundi aho ngaho muri za Karuba za Kiroshi bikagera iyo ngaho za Mushaki bitabagoye cyane ariko kuva rwose uyu muhanda wafungwa baramanura n'ibifaru gato batarabigeza hetwa mu hara mu Kimoka iyo 23 kabira bishiririje urumva ko rero na hantu bashaka gushyira imbaraga nyinshi cyane kugira ngo barebe ko hari icyo bakora nguko ngayo ya ngo rero papasi yabo kuko bari kubona kugira ngo bazinjire muri Mushaki ntago batobora hano sake ngo bazagire Mushaki abo ngo ikintu bari kugira ngo umuhanda numara gufungurwa bazamuke Karungu urumva bafate muri imisozi ya za barasa kuri muremure iyi muremure ni mamara kwikuramo bazaba bafite Karuba urumva babone sasa kwinjira Mushaki ngo niyo bari niyo nzira bari kubona ko yabashobokera kuruta indi ariyo yose ubwo rero sinzi yuko wenda biraza kubakundira kuko imisozi yose duvaje Karuba tugafata iyi muremure tugafata imisozi iri imbere za muremure aha hose yo 23 iyirimo ubwo rero kumbira ngo barapfa kubakuramo byoroheje nyamara nubwo ari kubona kwenda kare wari imbaraga nkeya bigaragarira buri wese ko turebye tukavuga ngo niho haroshye paraporo wenda yari isake ko wenda isake harimo urukuta ruremereye ubwo rero nabo barabirebye aravuga ngo wenda hashobora kutworohera ni hano za Karungu urumva tuzamuka za Buragiza tugatoborana hano muremure tumanuka Karuba urumva niba afashe Karuba Mushaki ubuyire bahakugira neza cyane ubundi urabyibuka ko n'intare za Sarambwe zijya gufata Mushaki zahere muri za Karuba zahereza Rumeneti barakumanukira muri ibyo bice bagenda bafata agasozi ku gasozi urwo nana nibyo byaboroheye paraporo kugira ngo banyure muri sake na za Kiroki babone kuzamuka iyo strategike ntago yakora ubwo rero naba ngaba ngo bashaka kubigana bashaka kugira ngo bazamuke muri iyi misozi niba mara kwigeramo neza bamaze kwesitaramo ubwo n'umuhanda deja uzabamaze gufungurwa ngo babone kwataka Mushaki Mushaki ngo bamaze kwikuramo deja na za nturo zibazugarijwe iyi rero ngo nibyo bari gupanga kugira ngo barebe yuko bagira bagira icyo bageraho niyo mpamvu ngo bari kohereza rwose bari gutuma himungu n'inyoni n'abaki bose ati nimuze mutuyambe birakomeye muze dufatanye rwose ubwo tukiri kuri inkuru y'abazarendo nuko uwo bita General Tungane Gentil ubwo ni general nawe w'abazarendo biri hasi ufashe navuga ubuce burimo ibice byaza ibice ni hehe dizakaniro ukamanuka za mahanga ukageza hano za gatoyi ibice byose ngo ni uyu General Gentil niwe ubikuriye ubwo rero ngatumye abazarendo bose arababye ati nimuze tujye inama ubundi turebe ukuntu turatera M23 ariko gahunda nimwe ni yayindi ni ukureba ukuntu bafungura iki bafungura uyu muhanda abo bongo bashaka kwifatira bya binyangara bishakira imari rwose bashaka bya birombe wengo ntago bashaka iby'imihanda bashaka kugira ngo bazamuke barase ngungu urumva nemara kurasa ngungu hari umuntu watwandikiye muri comment ariko kuvuga ngo twavuze nyakabingo ngira hagati ya burungu ngo nagicanga ntabwo ariyo turi kuvuga muvandimwe twe turi kuvuga ya ngungu niho turimo turavuga nyakabingo ya ngungu ntabwo ariyo ya za gicanga yego ubwo rero umujenerali nawe ngo yateranyije abasirikare benshi ndetse hari n'ibikoresho ngo ari gusaba FRDC kugira ngo nawe ibi bice byose harimo za Kinigi harimo za Rubaya hakabamo ahanga k'ubuporo hakabamo za Kibabi na za Ngungu za Bukumbiriri ngo ari kugira ngo arebe ko yakongera kubyigarurira ako nyine ni bya bindi nyine byo kuvuga ngo bimwe
rimwe n'ubundi by'abazarendo ndimwe by'abazarendo usanga rwose birirwa bari kwirizariza ariko bikarangira bakubishwe ubwo rero mu general nawe nabonye rwose yakoresheje icyo bita mitingi cyangwa sinama idasanzwe idasanzwe akoresha abazarendo babye ati turi abanyagihugu tugomba kwirukana abanyarwanda kandi ari kwivugira bura ikintu kugira ngo babice bice abazarendo mu mutwe bababwira ko bagiye kwirukana umunyarwanda bavuga ko bagiye kwirukana umunyarwanda turi umunyarwanda tugiye kumwirukaho tuzamurenza ngo ni wabo ubwo rero nabandi ati yes afandi nuko bakaba baratatse bagera ku rugamba ibijyanye babaho ntabwo ari ngombwa ngo mbisubiremo musanzwe mubizi ubwo rero janti nawe urukumva yuko imyitozo aririmbanyije rwose hariya za gatoyi ubwo sinzi yuko wenda aricyo biri buze kumufasha ya twihute rero sinamakosa ngira ngo washiraho na wa muvandimwe tukumva igomo ko bimeze mu gihe tukireba muri drone kugira ngo tubwire abantu mudukurikiye rwose amakuru menshi cyane aha reka turebe hano ndabona hari inkuru inkuru nibyo ra katurebe iyi nkuru inyuze mu amaso ngiye kwandi kwakira uyu muvandimwe cyangwa girebe inyuze mu amaso gusa icyo nababwira cyo mwabantu mwe uru rugamba ntago rworoshye abarundi abarundi bikomeje kwanga bya bindi bumva rwose ngo byaranze kugeza ubwo rwose ihahamuka ryabaye ihahamuka aragira cyagasimbukira mu kirere ati mutabare dore intere za sarambwe ziraje none zirabamira ati zaje Fatisha nabonye biri ibintu bibanza bikagorana. Wakiriye wacu. Ndikora rwose biri kumanza kugorana sinzi ngo ni iki kibazo. Ikindi ni umujyi wa Goma ngo hahoze hagwa imvura ndetse nyinshi gusa ariko ni imvura irimo iragukabona ko abaturage bayishimiye kuko ngo hari hari umukungugu mwinshi cyane baravuga ataka kavura rwose kazi igihe ariyo mpamvu ubona ko rwose birashoboka kuba n'ubu ngubu ikigwa abatari no kuyibona nyine telefone gusa ariko ntibikuraho ko tuba turiwe tugeza ku badukurikiye amakuru andi makuru nuko wenda duciye no mu birimo biravugwa nuko nkuko twebasezeranije cyangwa se twabibabwiye mu makuru akomeye cyane twatohoje nuko hari aba bashinzwe aba bazayoborana na Kisekedi baba ministri ubwo ndavuga ndetse nabo twakwita za nzego zizafatanya na Gisekedi kuyobora ahagana kuri tariki ku 10 ndetse na 11 z'uko kwezi nibwo bagomba kugira gute nibwo bagomba kurahira indi nkuru nanone mugomba kumenya nuko bamwe mu hari inyeshamba zindi zaturutse muri Centrafrica zinje hano rero ku butaka bwa Congo nazo rwizigabije ubutaka bwa Congo ngo zikaba zinjiye zifite ngo nimbune ndetse n'ibikoresho abaturage bo muri ziriya teritwari mu byukuri reka nze na inkuru tuyinjiremo ngo bafite ubwoba bwinshi cyane bafite ubwoba bitewe nuko ngo izi nyeshamba ngo ziri kwinjirana ibikoresho ubushize ariko ngo ntabwo ari ubwa mbere zihaje kuko ngo hari n'igihe zigeze kuza ngo zisahura ibitaro imiti zirangije zirigendera izi nyeshamba rero ngo zikaba zaje muri teritwari yaho bita ngo ni Ango teritwari ya Ango ndetse no bita ngo ni Bondo teritwari ya Bondo cyangwa se ubwo ni Bondo izi teritwari rero nizo zajemo izi nyeshamba zo muri Centrafrica nyuma yuko zari zokejwe igitutu n'igisirikare cya Centrafrica ndetse yewe harimo ngo n'ingabo z'abarusiya Centrafrica harya mu Rwanda ntirujya rubuhugarura y'amahoro muri Centrafrica rugera yo rwose za Centrafrica za Mozambique yampaye nka noneho aba basirikare saba FARDC n'abase noneho bo babimeze bite aha ni Kanyabayonga barimo barahunga bafunze ibikapu mushireho hello muratwumva turakumva neza turakwakire turi muri studio turakwakire rwose kugira ngo utugezeho amakuru y'ibyiriwe biri kuvugirwa muri mujyi wa Goma mu mujyi wa Goma mu kuri nta kibazo kiriho twavuga
kuri njyewe ariko ntabwo ari kuri bose. Ariko reka duhere ku byiza M23 yagezeho. None ntabwo ndi buhere ku bibi bya FRDC cyangwa iki. Ahubwo ndashaka guhera kuri n'ubundi ibyo byiza ni ibya M23 noneho aho bahurira na FRDC. Mu by'ukuri wabonye muri Rucuro ejo bundi abana barakora ibizamini bya leta. Mu by'ukuri tugiye ku miryango mpuzamahanga yaregaga M23 kandi ikaba ihuriyeho na leta. Ni UNICEF, l'éducation pour mbese ni l'éducation pour sindashaka kuvuga ngo ni adecration kuri bose pour le igifaransa nacyo kigenda gikwamaho gake. Medication cyangwa uburezi ni kuri bose. Bivuge mu rundi rurimi rutari igifaransa, shyira mu giswahili nangwa ushyire mu cyongereza. Medication pour tout. L'éducation pour tout. Nuba ngo mbese bihuriwe no ku mwese ngo ni uburezi cyangwa ni uburezi kuri bose ariyo UNICEF. Mu by'ukuri urabona yuko muri nako muri guverinema n'ubundi hariho uburezi na M23 uburezi. Ni ukuvuga ibizamini byavuye muri guverinema n'ubundi nibyo byaje biza muri guverinema. Ubwo aho ngaho bihise bihura, niho bihuriye. Wenda intambara yo tube tuyihoreye. Ikindi M23 yagize radiyo. Radiyo izabonagana ntimaze imisira na hanyu goma yatangiye kumvikana, frekansi zayo zatangiye kumvikana. Ikumvikana aho igoma iturutse zabonagana. Mu by'ukuri nta sewe cyangwa icyo bita sewe ni frekansi, wave frequency. Turabyumva. Nashaka kubivuga cyangwa se nicyo bishatse kuvuga ariko mu gifaransa ni ibindi. Ntabwo hano muri Goma noneho bari kuyikoresha. Icyo nicyo kiri guhuza FRDC na cyangwa guverinema ya Congo n'abambari bayo na M23. Ibyo byose education, radiyo. Urumva rero hamaze kubaho mu by'ukuri igabanwa ry'ibihugu. Iki kintu nanjye nicyo kintu ndimo ndagira ngo tuganireho cyangwa se tuze no kugifatira igihe, kuko birashoboka M23 iramutse yashinze radiyo igafatira kuri frequence, igafatira kuri frequence za leta, birashoboka kuyikupira bayikupira. Ariko niba M23 yamaze gushyiraho radiyo, ngira ngo no muri zabonagana byaravuzwe ko yamaze gushyiraho mu by'ukuri radiyo, byaba bigaragara neza rwose ko iyo yamaze kuba yagabamo igihugu cyangwa se yashyizeho frequence igenderaho, yamaze kugira ibyo yoroganiza mu kirere cyayo irimo. Ibi rero nkabikomoza cyangwa se bikaba birimo biragaragaza iki? Hari igihe twe tuzagira ngo iyi ntambara iracyariho yo muri Noro Kivu, kumbi yararangiye kera, ibintu byararangiye baramaze kuhatunganya, kuko turebye ibimenyetso birimo biragenda bigaragara. M23 iri gucura impunzi, M23 iri kugira ite, ibintu byose yashyizeho amaradiyo, ikirere kirarinzwe, hakaba FARDC yagira akantu gato ikora, MONUSCO yagira akantu gato ikora, M23 AFC M23 bagahita bahamagara imiryango mpuzamahanga. Ibiro ni ibimenyetso simusiga rwose birimo biragaragaza ko twe tuzaba nka cyagiye kirondwe cyumiye ku ruhu, inka yarariwe kera, tukagira ngo bari mu mirwano, ari mu rwanda FARDC ari mu mirwano, urebye ahantu FARDC ari kurwanira ubu bameze nk'aho ari zo nyeshamba.
ubu basigaye ameze nk'ari zo nyeshamba urasankano bari bose barimo barakebera nabo ngaho niyo bari mu mashamba ya za Rwindi yo ngo ntibafite ubushobozi bwo kugera hari abaturage nuko bibereyeho cyase mu by'ukuri fati fighter urabona bashinjaga ko M23 isoresha igasoresha imisoro ariko mu by'ukuri imisoro imisoro itamaze imyaka eshatu imyaka itatu mu by'ukuri yubatse umuhanda uva Bunagana ukagera Rutshuro muri zone ukagenda ukarenga za Kiwanja ese ubwo iyo misoro kandi nta n'imisoro isoresha ahubwo n'abaturage bitanga wa muganda usanzwe Uganda rusange imihanda irubatswe neza aho Monisco yavuye kuko yo irigenza mu by'ukuri ntabwo M23 yihagari igenda n'ibifaro byayo cyangwa n'amadifende yabo adategwa ariko urabona imihanda kuva umushaki aho M23 ifasheje ubundi igafata za Rubaya igafata za Ngungu imihanda n'ubundi kugira ngo uvanemo defendere iyi ni 4x4 ndetse ni 4x4 nizo modoka zikomeye izo za sura mbaya ku buryo zinanirwa kugenda mu mihanda ese mu by'ukuri M23 turayinenga iki kandi aha muri Goma ahangaha aha muri Goma mu by'ukuri aha muri Goma hari n'ubundi imihanda wumva ngo ibuye mu mujyi ikazamuka kuri Arepole n'ubundi n'abafasha bayifashije ntabwo igera kuri ngo ugere aho Kibumba iri n'ubundi ni imihanda y'igitaro urukumva kandi iriya banke iriya banke y'itsura mbere mbese twavuga ngo ni badi hari cyangwa ikinibisingiza iraza igatanga amafaranga buri munsi urebye amadeni Kongo irimo araruta y'ibindi bihugu biri hasi hano muri Afurika Kenya Tanzania u Rwanda wenda Burundi niho twafatira umurongo South Sudan niho twafatira umurongo bya bihugu byiyubatse ejo bundi ese mu by'ukuri urumva M23 idafite ijambo mu by'ukuri bikomeye cyane mu by'ukuri UNICEF yavuze ngo M23 kuba iba iha byibuze abana bato kugenda bagakora ibizamini ifite ikiremwa muntu muri bo mu by'ukuri UNICEF yaremeresye numva bitoroshye none aho ngaho muri Goma ho nize nkuru zire ziri kuvugirwamo kuko hari n'inkuru ngiye kugarukaho bita mu majengo hari abasore barenga icumi baburiwe irengero batwawe ku masaa 12 z'umugoroba inkuru ngezeho mu kanya rwose drone yanjye yari hari za majengo yatinze kungeza y'inkuru ariko ngo abasore babasanze ahantu bari bicaye rwose bari kwiganira ku bijyanye n'ubusore bwabo ngo barabatambikana batwarwa n'abasirikare ariko kugeza amagingo ntabwo bazi ngo bahagaze ubundi muri iyo Goma byifashe bite reka manze mvuge ku masasu yari nababwiye yari yavugiye isake ntabwo nabirangije ntabwo ari intambara kuko M23 yabaye M23 ifite igitinyiro none ukumva yuko UNICEF yaje ikayo yegamiraho mu by'ukuri niyo ndetse iriya niyo UN ikomeye ya UN kuko ifite igice kinini cya UN hagakurikirayo iriya UN y'abagore
mu byukuri ari amasasu burya yavugaga nibabaza rendo nanone bari basubiranyemo ntabwo bari kumvikana mu byukuri nta leta isa naho yabarutse isa naho yabarutse na FDLR bundi yumva wazarendo harimo FDLR hariho yumve wazarendo mbese nuko nabicanye mbese n'abantu abo bagome ubundi na guverineri Kirumwami ubundi asa naho ashaka kwivanaho crime contre l'humanité avanaho barabaza yivanaho barabaza rindo ariko n'ubundi izamufata niwo wica abaturage ariko ashobora kubivuga mu buryo bw'amagambo kugira ngo nyine ibikorwa bazarendo bari gukora bitagume kwitirirwa FARDC ariko n'ubundi bari gukorana ntacyo rero babivuze n'ubundi ni uko nguko kuvuga ku magambo ariko ku mutima n'ubundi akorana nabo hari igihe utinya ikintu urukiko kurutinya ushobora kurutinya ariko ku mutima we ntabwo wavuga ngo arakeye cyangwa ngo akunze M23 cyangwa ngo akunze ni kwa kundi kwigira umutoni n'ejo Gisegeti navuga ngo ukiri umwami ndagusimbuje azatangira avuge nabi M23 ngo ifite ikibazo cyangwa ikindi rero navugaga muranyumva turakumva ikindi navugaga ubungubu mu by'ukuri amahanga atangiye kubona yuko icyo M23 rwanira ari icy'ukuri mu by'ukuri naho biriya byo kuvuga ngo M23 slash RDF mu by'ukuri ntacyo bivuze ariko igihugu tuvuge UN bara narebye reka ndakohereza ikigereranyo kimwe na kimwe u Rwanda nyuma ya Etazini nirwo ruzi imbere muri UN ese rurananirwa gutesha ibihugu rwagiye kurwanamo ruhosha intambara mu bindi bihugu ruze kuba guteza ibibazo mu gihugu cy'abaturanyi ruze kuba emvante cyangwa ruze kwivanga mu bibazo bya Kongo igihugu kimaze imyaka mirongo makumyabiri na inarenga igiye kuba 30 ndabyumva ese wari uzi yuko inyeshyamba bakubise muri Centre Afurika yaje kujya kwa nanga inyeshyamba zo muri Centre Afurika zakubiswe na ziranyeshyamba turi kumva zaje ngahitwa muri teritwari ya Angwa na Bondo zaje kwa nanga kwa nanga iwabo ahavuka niho ntabwo zaje mu cyama kwa muri AFC zagiye mu cyaro cyaho gusa zarahunze ziza urabona Centre Afurika ifatanye na Congo iyo ni muri komine limite abantu bahazi cyane batandukanywa n'inyanja ubureba ubangwi hakuri rero uzamutse haruguru gato ni muri Centre Afurika ipfuya ziranyeshyamba zaje kuba zibaye kwa nanga kuko zakubiswe na n'ingabo z'u Rwanda none na nanga ari hano muri AFC n'ubundi ni M23 mbese barivanze ese mu by'ukuri u Rwanda ruba muri Congo mu bigenda bite mu by'ukuri nicyo gituma rero navugaga ngo mu by'ukuri reka tutegereze igihe kigiye kuza
igihe kigiye kuza abakunzi barebe ukuri, abanzi babone ukuri, mu by'ukuri urwanira ukuri Imana iramusanga, urwanira kwangana Imana ntimusanga. Turagushimiye cyane, murakoze cyane. Ngaye ngukora fighter uko bimeze ahangaha mu mujyi wa Goma, ibintu bikomeje kugenda biba urudubi, ibintu bikomeje kuba bi. Hano hari inkuru igezeho n'ifoto ndanayikoresha mu kiganiro cyangwa se kuri Tamunayiri, mbonye rwose abasirikare ba FARDC masanga yasanga ngo bafite ikintu cyitwa panique iteye ubwoba, bari bafunze imizigo bari kumwe n'abaturage bameze nk'abagiye guhunga. Harimo n'abazarendo, nkurikije iyi uniform bambaye iragaragara ko harimo n'abazarendo. Wasanga n'abari n'abagore babo bari guhungana nawe. So ngaho turu ngo yahetse umwana, ibikapo, iki. Uyararuhuye nawe. Baguhekesha uriya mwana. Uriya mwana wamuheka pe. Rwose amutera ibitugu, kagenda umuheka. Kuzi ko kuko bishoboka ko ari n'abagore babo. None se waruzi ngo ni bande? Nose ntabwo urukora na karakano. Kuko reba hariya hirya hariya urabona uhari umusirikare wa FARDC. Wikoreye amatera. Wikoreye ibintu by'ibimatera bizingazinze. Hano hari abagira ngo yikoreye mare. Reba n'abanga bahagaze hano n'utuzigo bari n'imizigo. Dore harimo n'imikeka rega. Ntabwo ari imikeka bayinaniye buriya. Baba rero sinzi ko hari umuturage ushobora kuza kubivangamo gutya akahanyura badafitanye isano. Dushimire cyane n'abantu mwabanye natwe, twari turi muri update tuze kugaruka amasaha mu gitondo niba uri wize kuba bigezweho. Mwakoze kubana natwe yari fighter ndetse na Sinamakosa. Kanda subscribe ubu utarayikanda kugira ngo tuzajye twibana n'ubundi makuru ajya atandukanye. Mwakoze cyane kudeshapo murota Imana mu by'ukuri, kandi murara haryana ngo hataryana aba hari umwanzi. Ciao.